Nubwo navuga ko inkuru yanjye yatangiye ubwo narinjiye mu mashuri yanjye ya segonderi, ariko imva n'imvano ya byose yatangiye ubundi ubwo nari ndangije primaire, ndangije amashuri yanjye abanza, ubwo naburaga umubyeyi umwe rukumbi nari mfite. Nibwo natangiye ubuzima busa nabi bwo kubaho njyenyine, ubuzima bwo kwigunga, ku buryo nyine kubaho muri ubwo buzima mbese byabaga bigoranye. Naje kugira Imana nza kubona umugiraneza, nubwo nawe atari afite ubuzima busa naho nyine yishoboye, anyemerera ko ngomba kujya kwiga, anyemera yuko agomba kunjyana ku ishuri nkajya kwiga. Nabwo rero nagiye kwiga segonderi, ngezeyo ariko kwa guhora ncecetse, kwa guhora ndi umuntu nyine utisanzura ku bandi, nta loisirs zo ku ruhande njyamo, nari umuntu nyine ugoranye kubana n'abantu. Ubwo nyine kwabaga ari ukuba ndi mu ishuri, mu gihe ntari ku ishuri nkaba nicaye ahantu niturije cyangwa nkajya gusenga, bwari bwo buzima bwanjye nyine. Umwaka wa mbere wose nawurangije nta nshuti, nta bantu tuziranye, ndi umuntu nyine ucecetse mba njyenyine gusa, kuko nabaga mfocusinze ku ishuri cyane nyine narabitsindaga rero bigatuma abantu bamwe bankunda, ariko nta nshuti nyine mfite ziri. Rero naje kugera aho ngaho ndangiza mu wa kabiri, ndangiza mu wa mbere, tujya mu mwaka wa kabiri, ndataha njya mu rugo. N'ubundi natahaga kuba umuntu nyine wanderaga, umumama wanderaga. Ubwo rero icyo gihe naratashye, ariko ibihe byari bibi, nawe byaramugoye nyine. Ubwo ndaza n'ubundi ngaruka kwiga mu gihembwe cya mbere, amafaranga yo kwishyura arabura nyine, aza kubura. Igihembwe kirarangira, ndabyibuka ntabwo nigeze nyura bulletin, naratashye nyine njya mu rugo. Icyo gihe rero ndataha n'ubundi ntishyuye, ndagaruka, nza kugaruka mu gihembwe cya kabiri. Ngeze ku ishuri mu gihembwe cya kabiri biragorana cyane, nize nk'ibyumweru 2 bahita bambwira ni ugutaha, wowe urabona ufite umwenda wo mu wa mbere n'ibiki. Ndataha nyine, ngeze mu rugo mère arambwira ati nta mafaranga ahari nyine, ugomba kuguma hano, naboneka nibwo uzajya ku ishuri. Namaze hafi y'ibyumweru 2 n'igice ntajya ku ishuri nyine. Bitewe n'uko nari ndi umuhanga, ni kwa kundi nyine Imana igira gutya ikagutabara. Umwarimu aravuga nyamara hari umunyeshuri ntafite kandi sinzi ikibazo, byo kubaza master numva arahamagaye maze ati se byagenze bite kutagarutse? Umumère wandiraga arambwira rero amafaranga yarabuze, ntayo nyine, ubwo yagumye ahangaha gutyo nabuze icyo nkora. Master arambwira rero, aramubwira, abwira umumère, aramubwira rero ugomba umuhereze ku ishuri amafaranga, igihe azabonekera ubwo nyine muzayishyura, ariko ze aba ari kwiga, amashuri yere kumucika, amasomo yere kumucika nyine. Nagarutse ku ishuri nta mafaranga nzanye, nta n'igiceri nzanye. Mpageze ninjiye muri class, nsanga hamwe nicaraga, aho nicaraga ku ntebe yanjye, nsanga hari undi muntu bahazanye aza kuhicara, uwo mukobwa mushyashya, ari umunyeshuri mushyashya. Ndabyibuka ntabwo twari tuziranye, mba nyine nawe narageze mbona nta bantu acommuniquana nabo, mbona aracecetse, mbona njye ngitaha we yahise aza. Ubwo rero nawe muri ibyo byumweru yari amaze nta nshuti, nta kandi muri classe twigagamo hari harimo abakobwa benshi nyine, kuko primaire abakobwa bari benshi. Bo twaje guhuza, tukajya tuganira muri break gakeya, nabwo tukajya tuganira, ariko nyine tuza kumenyana, mbaza impamvu nyine abandi bakobwa bajya bamuganiriza, akambwira yuko nyine ntajya nkunda kuvuga. So sinzi impamvu nyine twaje guhuza, nza kumuganira inkuru y'ubuzima bwanjye, ambaza impamvu nari naratashye, ndamusobanurira. Arambwira ati rero njyewe mba mfite amafaranga, na sinzi ko yose yazajya abasha kwishyura, ariko twazajya tugerageza. Njye ntabwo nzi ibintu ntabwo nzi ubwenge bwinshi cyane, wenda wazajya umfasha ko nabonye ibintu byo mu ishuri nabishoboye, ukajya umfasha nanjye nkaguhereza minerval, nubwo nyine yaba ari nkeya, kuko urumva njyewe byagorana nanjye, ariko nzajya mbona nkeya. Numva ayo mahirwe sinari kuyitesha, ntangira kujya musobanurira, dutangira kuba inshuti cyane. Ariko mu buryo ki twaganiragamo, ibiganiro byiwe byose, yari wa muntu uhora uvuga inkuru nyine ziteye ubwoba, inkuru zidasobanutse, agahora ambaza: "Se ubu ukeka ko umuntu iyo apfuye ajya hehe? Se ubundi buriya birashoboka ko umurambo ushobora kugenda?" Nyine ibintu bidasobanutse. Wenda nkavuga yenda impamvu akunda kumbaza ko bapfuye ni uko azi ko ababyeyi banjye bapfuye, wenda niyo mpamvu bagira ngo wenda mpumurize. So simbifata nyine nk'ibintu birenze, nkamubwira nyine, nkamubwira tu ni ibisanzwe, nta njyewe nyine mba numva nanjye mbakumbuye, wenda nzongera tugahura, agaseka nyine akanyihorera. Ariko ari wa muntu wumva ahora avuga nyine ibintu biteye ubwoba. So twaje turiga, tugera mu wa gatatu, tubayeho muri ubwo buzima. Ndinda ngera mu mwaka wa gatatu, twese dusa nkaho duhuje n'intego, noneho twumva dushaka kujya kwiga ubumenyamuntu bitewe n'amatsiko twabaga dufite. Twarakoze ikizamini cya tronc commun, ku bw'amahirwe turanatsinda, dutsinda neza. Ariko njyewe urumva ntabwo nari nzi ngo se nziga cyangwa se nziga, gusa narigaga cyane nyine nkashyiramo umuhate. Rero aza kumbwira, arambwira ati: "Navugishije mu rugo, noneho mbabwiza ukuri, mbabwira yuko wamfashije, bambwira banyemerera ko bagomba kukwishyurira, bagiye kujya batwishyurira turi babiri." Ubwo twagombaga nyine kujya kwiga mu kigo kimwe. Turagenda tujya kwiga mu kigo kimwe, turiga segonderi yose turayirangiza n'amanota meza, turatsinda. Mu wa gatandatu tubona buruse, tujya kwiga kaminuza. Twiga kaminuza, dusoza icyiciro cya mbere cya kaminuza. Urumva umuntu twabanye kuva segonderi yose, nari nzi imico ye, nari nzi ibyiza bye n'ibyo yanga, tuza gukundana nyine cyane. Rero twasoje uyu mwaka, uriya mwaka wa 2025 urangiye, nibwo twakoze graduation, icyiciro cya mbere cya kaminuza. Ndavuga rero tugomba kubana, umuntu tumara igihe cyose, tugomba gupanga ibintu bijyanye no kubana. Ariko muri icyo gihe cyose twarangije kwiga segonderi no mu gihe tukiyiga, ntabwo nigeze mbasha nyine kuba navugana n'iwabo, nubwo banyishyuriraga, cyangwa se ngo mbe najya kubasura, oya. We yajyaga ambwira ati: "Nikigera nzakubwira, uzajya uzaza udusure," ibintu nk'ibyo. Turangije kwiga rero, turangije gukora graduation, aza kumbwira: "Rero ugomba kuza kunsura," ariwe binyibwirira. Ndangije numva nyine ndishimye. Aza kumbwira, arambwira ati: "Burya mu rugo ntabwo baba mu Rwanda, baba Uganda." Birancanga. Umuntu tumara icyo gihe cyose, nari nzi ko ababyeyi bari Abanyarwanda. Arambwira ati ntabwo bakiba mu Rwanda nyine, ubu ngubu bari Uganda. Okay, ndavuga nta kibazo. Ati: "Rero ngomba kugenda mu rugo, ngomba kujya ababyeyi nyine." Ndavuga nta kibazo, nzaza kugusura. Rero twaje gupanga igihe cyo kuza kumusura. Ndagenda mfata Jaguar, ndagenda ngenda Kampala. Mpageze bohereza imodoka iza kuntwara, ngera mu rugo nsanga ni urugo runini cyane cyane. Umukobwa aza kunyakira, ariko ntungurwa n'ukuntu namubonye nyine agaragara, kuko yari yambaye imyenda nyine imeze imyenda y'umukara y'amakanzu. Umuntu ntari nsanzwe mbona yambara amakanzu, mbese ameze nk'abamansera ukuntu baba bambaye nyine. Birantungura cyane, ariko sinabyibazaho, kuko nabonaga abantu bose bo muri urwo rugo basa nk'aho ari abantu bambaye imyenda ijya gusa, bamwe bambaye iby'imyeru, ariko ubona ko ari abantu benshi, ari urugo runini rusa nk'aho rukorerwamo akazi nyine kenshi gatandukanye. So yaje kunyakira, aransuhuza, arambwira: "Nari ngukumbuye." Ampereza umuntu w'umugabo, arambwira ati: "Mujyane." We ahita akata ahantu nyine nk'ahantu twahita nko mu gikari, aba ari hanyura. Uwo mugabo aranjyana mu nzu nini pe, aranzamura, ndagenda njya hejuru, anjyana mu cyumba. Agezemo ntanyereka, ni inzu irimo ibintu byose, ni icyumba kirimo ibintu byose, aho kuryama harimo, douche harimo, firigo harimo, ibintu byose nyine ni ukubikorera aho ngaho mu cyumba. Arumva njye nari mfite amatsiko yo kubona abantu banyishyuriye segonderi, abantu babanye nanjye, abantu banyitayeho nyine. Numvaga mfite amatsiko yo kubona abo babyeyi, nkumva n'abana beza nzabashimira. Ubu tuvugana maze iminsi 2 mpageze, maze iminsi 2 mpageze. Ariko buri munsi ari ahantu ubona nyine ni ahantu hakorerwa ibintu utabasha kumenya, ariko ni ibintu nimba ari igihe cyo kubyuka, ni igihe cyo kubyuka. Ni abantu nyine ibintu byabo byose biba biri kuri gahunda, biba biri kuri gahunda. Ubu mpamaze iminsi 2 gusa. Igitangaje, kuva nahagera ntabwo nari nongera.